Gaju na Gasiki. Muri iyi si wuzuye abantu basebya abandi, iyo bashaka views bavuga ko Gasikiri yapfuye, ariko ningira icyo mfatira nzagifata ngihereze nyina, maze ngikubita ibipfunsi bigera nko kuri 4. Mu ijuru sinzabona abanyangira umwana, nta n'icyo nzahabura, nzabona aya madorari, ariko ku musingeze nzamwijage yuzuye igikoma, kuko nzaba ngikumbuye kugisomagura. Gaju na Gasikiri. Nimara kugerayo nziyenza kuri migozi, migozi genda mwanga, ndamwanga, genda mwanga ukuntu ejo bundi yansebeje ndi mu nama y'abaturage, akavuga ko n'iby'inkoko kandi njye ntajyaniba na rimwe. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Nimara kugerayo nzajyana teremusi yanjye. Iyi teremusi ndayikunda kuko ishyushya vuba, ariko nimara kwicara nzayifata nyikora mu mutwe, hazaba harimo igikoma nyinywe nyine nime migozi. Migozi akunda kunsaba igikoma kiryoshye, nta nubwo nzamuhaho kuko mu isi nawe yaranyimye. Icyazi ni ukwirirwa nsebya agafatanya n'abansebereza umwana, birirwa bavuga ngo yapfuye kandi ari muzima. Gaju na Gasikiri yo baduha ibyishimo byuzuye, wabasanga kuri channel yabo yitwa Gaju Comedy. Camana ishobora byose, ukimbwa n'imbwa injangwe n'imbeba bizirana. Nanjye ndiko ninjira mu ijoro nzazirana na Gaju. Urumva ibiririmbo byose ari kuririmba ngiyikoma murayi munaramusebeje nabivuga se ubundi ntabwo yibye inkoko. Uretse ndaje ndakwereka icyo nje nkagukorera, kamaze nicara numva ibintu byose uri buvuge urabirondora nanjye nkuru. Ariko agahinda kumirora ararinda avuga ngo bamwangira umwana, bamwangira umwana. Abafashe imisaraba n'amasanduka bagashyiraho ifoto y'umwana we ngo ni Gasikiri, bakavuga ko yapfuye. Ibyo ngibyo ni yagakwiye kubishyira ku mutwe, ariko ni hahandi n'abari abapasiteri b'ibida bigari baza barata ibintu by'ibigambo byinshi ngo umwana we ibyo bintu by'abahamba baba bashaka ama views. Nanjye ntabwo mbikunda, ariko ni hahandi Gaju turaje turahangana. Ibintu byose bazajya binshyira ku mutwe ngo abavuze ko umwana we yapfuye. Ibyo bintu sinabitinyuka n'ukuntu umwana we mufana mukunda. Gasikiri ndamwemera pe, sinakirirwa njya kuvuga ngo yapfuye. Izina ry'Imana, njye ndaje turabonana. Gaju do turabonana, uretse nze nkwereke. Sana nyoko se nyine ku manyo. Aba bari uri kuvuga ugenda ubandigeho. Abo ngabo uri kuvuga ngo njye naravuze ngo umwana wawe ngo yapfuye. Sinigeze sinakubwiye ko uzahamagara inzego zishinzwe umutekano mu gihugu cyacu bagakurikirana icyo kibazo cy'abantu birirwa bavuga ngo umwana yapfuye. Gasikiri ni muzima, sinanatinyuka no kubivuga. Kiba kiri no kunywa agakoma karyoshye, niyo mpamvu urubyibuha rukamera nk'urudomoro. Ubu iki gikoma ni wowe wakitekeye. Gakomema ko ni mukuru wawe umukonikoni wanjije wari wowe mama komanya ko se wowe mama numufite urabona ngo kiragerekaho kwirirwa kivuga ibigambo, cyarangiza none kikaza kikanshikuza n'igikoma cyanjye. Niba urakase nyina, niba uri gutinya kujya mu ijuru, nanjye nkagenda nkakigeza mu ijuru, maze ukareba ukuntu ugerayo ushwirashwira ureba gutya nka mbega urubwa. Nta n'isoni, mwifate muvuga ngo umwana ngo yapfuye, mushake imisaraba mugende mushyiraho, mushake ibipasiteri by'inda byameze inda n'amabere, mugende muvuga ngo umwana ngo yitabye Imana, ibintu byose bikwirakwira mu gihugu, telefone zirirwa zimena amatwi ngo Gasikiri yapfuye, Gasikiri yapfuye, Gasikiri yapfuye. Muragapfa bupfuka nka matera y'imfashanyo. Nta soni, urabona ngo uraza unyambura igikoma cyanjye n'ijage na teremusi nayo ninywera nigira nigire muri muntu, warangiza ukabifata kugira ngo ubinywe n'inzara n'inzara. Niba se narabaregeye mu isi. Sikakira ikibazo cyanjye. Kubera iki niba ijuru ribaho tujya tunariririmba, kuki ntajya mu ijuru naho ngo njye gutangayo ikibazo cyanjye? Narangije kumenya yuko abakora mu nzego z'umutekano kuva hasi kugera hejuru harimo abakuru bawe ba nyokorome na ba so wanyu. Niyo mpamvu rero nahisemo guhimba ino ndirimbo kugira ngo nzayigeze mu ijuru, abamarayika nibamara kubibona nanjye bakire ikirego cyanjye. Murifata muri mu isi mukica umuntu, mwarangiza nanone mukidegembya, mukagenda mukaba mu gihugu ukagira ngo wenda isi ni so wanyu. Urumva niba rero isi mwarayifashe mu maboko, nimundeke nanjye rero nizamukire ngende njye gutanga ikirego cyanjye, wenda cyakumvikana. Niyo mpamvu rero nahimbye iyo ndirimbo ngo mu ijuru ntabwo nzabona abanga agasikira ukundi, nta n'icyo nzanahabura. Urumva nzaba mfite igikoma ndi kunywa, nzanakizamukana, kubera ko ifu y'igikoma nijye uba wayisheshereje, ibigori ni ibyanjye, guhinga ni ibyanjye. Urumva ndagera nkanatumiza n'amafumbire, ibigori byanjye bikagenda bikabyibuha. Ndakwiyamye rero, n'ikindi gihe ntuzansubire. Ubwo rero uzi ngo urampimye. Umva, ahangaha mpafite ibindi bintu ndi kurya, mwumva nabyo nzabizamukana mbijyane no kubangurukisha nk'ingurube idatekereza. Ndamaze kubera ko nibyo ubyihahira, niba mbyibushye nk'ingurube idatekereza, nawe uzabyibuhe nk'inkoko itekereza. K'iki gihambirwa kirya neza ra. Ayo mandazi bayita mboromboro. Uziko mu ijuru uzarira ayo mboromboro nziza we neza nanjye byose ni. Mboromboro si izina ry'abakinnyi nani, ni pasiteri, ni padiri, ni ariko kubera iki mukabije amafuti? Ni ukubera Ntabwo wari ubizi kuko basigaye bayita, ariko nawe gaje ugira inda ugenda kabisa. Reba nk'ubu ngubu nari nje nkugwiririye utangira kunywa use nari nzi ko ufite utuntu twiza nk'utu ngutu. Ariko se ko numva utangiye kugwa nk'ibere kubera ko ubonye ndi kwirira amandazi meza, none utangiye no kuyabatiza amazina, ni amazina ntazi y'ibitakaragasi, imvugo nyandagazi, urumva? Ese gaju iri ngiri rifite amabunura? Wakomeje ukagenda ugakomeza urwari rukujyanye, cyangwa ugakomeza imigambi mibi wari ufitiye, ukareka kuba aya mandazi yanjye ukayashukurira, urumva neza? Do izina ry'Imana, njye nta migambi mibi nari ngufitiye, ariko kiriya kibazo cyo kwifata abantu bakavuga ngo ubu Gasikiri yapfuye, nanjye cyari cyarambabaje. Naho ibyo byo kubinshyira ku mutwe ngo ninjye, nanjye views yego mba nzishaka, ariko ibintu byo kumbekera ngo ninjye ugenda mbunza urugamba, nawe ntabwo ugire amagambo makeya, nawe uvuga ibigambo byinshi. Reba nk'ubu ngubu igihe naziye nanyweye ku gakoma kawe, wagiye uracuranga uracuranga uracuranga, wigize nyiragacuranzi, waruse n'abacuraguzi. Mugeze we, mereza nsomeze, ndapfuye we. Nanjye maho nyine. Ndapfuye we. Nanjye maho nyine. Cyari kikimenye pe, ariko naka ngaka umennye mba nkababaye, njyewe aka nako mba nkababaye ja. Naho ubundi gaju tuza duturane, kuko n'ubundi nitugera no mu ijuru tuzaba abaturanyi, tuzaba turi kumwe, ibintu byose tubisangira. Aha tubisangira rwose, tubisangira, turabisangira pe. Oh my God. Wagize ngo tuzaba tutari kumwe, tuzaba turi kumwe pe. Ayiwe ayiwe ayiwe, Gaju, Yesu araje, Yesu araje we. Bikira Mariya yabyaye igihugu kigeze uvuze cyitwa Yesu, kikava mu ijuru kikaza mu isi, bakagihamukira bavuga ngo kibye imbaho ngo kwa Petero, bakagikubita kuri ishyi n'imigeri nikoze, cyarangiza kikandira amandazi yanjye no kumenya akunda we. Rero kuva amandazi 15 ndavuga ngo ndarya mu gitondo, saa sita na nimugoroba, ngerageje kiraza kiyakumpa inkuru zidashinga gendera amandazi. Amandazi we, ariko baratuzura ndaje ngufate ngukubite ngo ngupfuse nguciragure ngupfuse. Ayiwe, ndirutse none umutima wari utakaye, arakomeye ugasi we. Urananije, urananije, undiriye amandazi, amandazi naruhiye, amandazi maze iminsi mpigira, nayakundaga pe, ariko uranyirukishije, utumye umutima wanjye uturika. Uyu mutima ningera no mu ijuru wa gicucu we, uyu mutima uzawishyura n'uyu mwuka utumye mvugisha umwanya ko ari wowe. Ese abandi waziriye amandazi yanjye? Migozi we, migozi! Nuko washinze. Ahe, gasinda ibisura wa gicucu, nasinze izo nyoko yansengereye wa mabya. Akakubisha umudiho. Kadiagona na nyogosenge bakabasanga ku rugo rw'abandi muri gucuragura wa gihunyiraho. Iki cyanara Uri umusaza, uri umukecuru, kuramo ibyo bigofero mbanza kurebe. Awa ni migozi migo, nta soni ugira gutukana n'umwana? Ziba ngo agacika iby'imbere bakakumena iby'inyuma wabangira. Uritirira mu mata nk'isazi. Niba ndi kwitukira umwana, ibyo ntibikureba. Niba ushaka ko nawe ngutuka, reka nuko umwana nawe ndaje ngutokoze. Hari ibindi umva nawe wacyana we. Ibintu byo kuza ukitambika mu bantu bari kwigendera. Niba nirasiye umuzigo, nagomba nyine ko imbwa nkamwe munyirukaho, urumva? Reka nkureke utancapa ibigeri, dore ko ufite ibigambo byinshi nk'iby'abagiriki. Iyo ukomeze se nkagukoma iki wamuhirimbiri? Ndi iruhande se nta ubona urenga n'ibyo bitsitsino bibi ko kireba. Arengera uburengera bwaryo bakakurenza amavi. Muhirimbiri ni bene wanyu wangegeraho, kanigendere wa gicucu. Uncitse irya none sha, ubutaha nzagusekura. Umva nawe wa rwamvuva, komereza ugiye iyo wari ugiye, nanjye nkomeze nicikire. Irukanka vuba vuba, toka nkubure niba Komeje bibe birakubereye. Awa awa awa, se kuri kwahagira n'igikeri wabaye iki? Migozi yanyibye. Yakwibye? Migozi atwariye amandazi. Undi wawe amandazi. Migozi yanyu yose. None irindazi mbanze ryo. Oya. Ahubwo nakunze kugenda mu ijuru. Ese wowe waza kure? N'amazi yo kunywa mufite mu bundi? Amazi yo kunywa. Nubwo tunywaye. Aha niba ntafite, reka nkomeze nigende njye kunywa. Gatsindwe na Yesu amanutse mu ijuru, nanjye iyo nyakubona namba nayaciye umuzizi sha. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wajye bakakogosha ukasura iwanyu.